Imana igusubirize ahantu usengera, Imana igusubirize mu rugo rwawe, Imana igusubirize aho wabonaga ko bitagize ute, bidashoboka. Imana izi gusubiza abantu bakagira ute, bakavuga, kandi bazayavuga, bazayavuga, bazayavuga. Haleluya. Amazina ni Maniriho Jean Paul, ndi umupapa, ndubatse, mfite abana batanu n'umufasha umwe. Kwa kane utaha yari ari hano, uyu munsi ntiyabonetse, yagiye ku mudugudu iwacu kugira ngo dufashanye. Amena. Ndashimira Imana rero kubw'uyu munsi nayo yanciriye inzira, nayo nkaboneka mu nzu yayo. Ndi mu bantu bararitse, azanye na mwishywa wanjye ndetse n'umudiyakoni. Ndashimira Imana rero kubw'ibyo byose Imana yagize ute, yakoze. Amen. Haleluya. Urukundo rwe mu byiza Imana yavuze byose, ntakiruta ko Yesu ankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda nubwo ntakwiriye. Nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda nubwo ntakwiriye. Kandi iyo nyobye nkamushavuza, ntareka kunkunda, ndakwiriye. Kandi kinsubizaho Yesu ari cyane ni ukwibuka urukundo rwe. Nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda nubwo ntakwiriye. Nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda nubwo ntakwiriye. Nindeba we, nindeba ubwiza bwe bwo mu ijuru, nzajya ndirimbika iteka ryose, nzajya mubaza ndirimbanya nti: "Yesu, niki cyakunkundishije?" Nishimiye Yesu ankunda, arankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda nubwo ntakwiriye. Nishimiye Yesu ankunda, arankunda, arankunda. Nishimiye Yesu ankunda nubwo ntakwiriye. Kandi urukundo nirwo rwazanye Yesu kuncunguza urupfu rubi, kuko arankunda, ndabizi neza. Nanjye ndamukunda, ndamushima. Nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda, arankunda. Nishimiye Yesu ankunda nubwo ntakwiye. Nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda, arankunda. Nishimiye, oh, nishimiye nubwo ntakwiriye. Haleluya, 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 haleluya. Twese twishimire yuko Yesu agize ute, mu bo yapfiriye nawe urimo, mu bo yapfiriye nanjye ndimo, mu bo yapfiriye umutware wawe arimo, mu bo yapfiriye umudamu wanjye arimo, mu bo yapfiriye abana banjye barimo, mu bo yapfiriye harimo abakobwa, mu bo yapfiriye harimo n'abasore, mu bo yapfiriye kubw'uyu munsi wa none wowe wateranye nawe urimo, ubyumve, nawe urimo. Adukunda urukundo rukomeye umwana w'umuntu atagukunda. Adukunda urukundo rukomeye aho ubona ko bidashoboka, warwaye, warwaje, waburaye cyangwa se wariye, aradukunda. Ufite akazi cyangwa utagafite, uwo mwami agize ute, aradukunda. Ajya tugaragarira mu bihe bikomeye, akatwigaragariza kugira ngo atwereke yuko ari we wagize ute, wadupfiri. Yemeye aritanga ku musaraba, atubera igitambo kizima, atubera igitambo gikomeye. Aravuga ngo: "Reka njye gucungura umwana w'umuntu." Hari habuze uwacungura umwana w'umuntu, ariko warabyitegereza ari mu ijuru, aravuga ngo: "Reka manuke ngende nkore ikintu kigize ute, gikomeye." Buno nta muntu wapfa kwitangira. Abantu batanze amashimwe n'ubuhamya, bavuga ibintu banyuzemo, abantu bananirwa kubitangira bikomeye, ariko Yesu yagira ute? Aritanga. Nawe akwitangira uyu munsi wa none. Twihuse ijambo ry'Imana, turebe muri Zaburi. Yego, tujye muri Zaburi 58, turi busome 12 yaho. Zaburi 58 murongo waho wa 12, ndasoma nihuse. Bazatuma abantu bavuga bati: ni ukuri hariho ingororano y'abakiranutsi, ni ukuri hariho Imana ica imanza mu isi. Mwakeneza ijambo ry'Imana. Hari ikintu kizatuma abantu bagira ute? Bavuga. Haleluya. Hari igihe cy'Imana ikora ikintu abantu bakagira ute? Bakavuga. Imana ni gukorera ikintu gituma abantu bavuga, kandi Imana ibyo bintu igize ute? Irabishoboye. Imana nigeze gusenga, ikintu cyanzanye mu nzu y'Imana nta kindi nifuzaga ko Imana yankorera ikintu cyatuma abantu bavuga, kuko ubuzima nari ndimo nabwo bwatumaga abantu bavuga, ariko nifuza ko Imana yankorera ikindi cyatuma abantu bavuga. Ndavuga ngo reka njye mu nzu y'Imana. Nibwo bwa mbere nari ngezemo, sinasengaga, nari mfite icyifuzo, ndi gusengera perime kugira ngo ndeke Imana yamereze akazi kagutse. Haleluya. Nabonaga abashoferi batwaye imodoka duturanye bari guhirwa, nabona abantu batwaye moto bari guhirwa, nabona abantu bafite imirimo itandukanye ngabona bari guhirwa. Ndavuga koko Mana, ubuzima ndimo bwari buciriritse, buri hasi cyane, ku buryo butanyemereraga kuba nabona imibereho myiza nk'iy'abandi. Abantu bakajya bambona bakavuga amagambo bati: sura mugabo koko buriya buzima arimo kari agahinda, bariya bana. Noneho byageze nyuma Imana imereza abana vuba vuba, abantu bakajya bavuga ngo bariya bana zabarya, nyamara ntabwo tuzabarya, ahubwo Imana izabarengera. Haleluya. Ntabwo Imana iduha abana b'agahimano, ntabwo Imana iduha abana b'amakuba, ntabwo Imana itwubakira ingo z'agahimano, ntabwo Imana itwubakira ingo kugira ngo zihure n'ibibazo, ahubwo Imana itwubakira ingo kugira ngo itugirire neza. Nikubakira urugo wa mukobwa we, uzumve ko ari urugo rw'umugisha Imana igize ute? Iguhaye. Yewe mupapa, yewe mumama, urugo rwawe ni urwawe, ntabwo ari urw'abandi, ahubwo bihagararemo neza, urebe ineza y'iki gihe cyarageze. Ndasenga umwaka wa mbere, Imana yambwira ndaguha perime. Mwaka wa kabiri ati mwana wanjye ndaguha perime. Mwaka wa gatatu ati ndaguha perime. Mbona imyaka iri kwiyongera. Imana yavuze iba yagize ute? Yavuze. Kandi irindi ijambo ryayo kugira ngo igire ute? Irisoze. Yigeze kubwira Aburahamu ati va, genda ujye mu gihugu nzakubwira, niho nzaguhera umugisha kandi uzororoka, nzakugirira neza. Imana irangije ibyo yamusezeranyije igira ute? Irabisohoza. Haleluya. Nawe Imana isohoza ibyo yagusezeranije. Imana iguha amafaranga yakwemereye, Imana iguha urugo rw'amahoro, Imana iguhereza abana b'umugisha, Imana iguhereza ibintu bitarimo agahimano, Imana ikugirire neza, Imana igukure mu buzima bwo gutegera abandi amaboko, Imana ikora ikintu cyacyemeza abantu bitume bavuga yuko Imana ishoboye byose. Imana ikora ikintu kibemeza, Imana ikora ikintu cyatuma bavuga neza yuko Imana itanga amafaranga. Imana iguha amafaranga, Imana iguha urugo rwiza, Imana iguha ubuzima bwiza, Imana iguha ubugingo, Imana iguha imyambarire, Imana iguhereza ibintu byose byatuma abantu bagira ute? Bavuga. Bazavuga. Mwe mwicecekere gusa murebe kugira neza kw'iki? Kw'Imana. Gihe cyarageze Imana irambwira ngo nguhaye igiseke kandi ugiye kugikoramo, nukibona kuntu kizaba kibyibushye nawe uzahagarara unshime kandi uzatanga n'ubuhamya mu bantu. Burya Imana igukoreye ikintu aribwo bwa mbere wumvaga ari ibitangaza, hari abo biba yarabikoreye mbere b'amashimwe nyine byararangiye baranyuzwe n'ubwo buzima, ariko nanjye Imana inkorera iki? Igikomeye cyatuma abantu bagira ute? Bavuga. Haleluya. Gihe cyarageze ndagenda njya mu kizamini nk'abandi bose, nari naraye ndose inzozi ngo mbona nsimbutse ibuye rya mbere, nsimbuka ibuye rya kabiri, nsimbuka n'ibuye rya gatatu. Ndavuga ati ngaho rero mvuye mu nzozi ngira ikibazo, ndashidikanya mvuga ngo Mana kare wavuze none mu gitondo biragenda ute? Aho ngaho rero ngiye kugonga amabuye ngeze mu kizamini. Kumbe byasobanuraga ubwuzure bw'iki? Bw'Imana, n'ubutatu butagatifu. Imana n'umwana n'iki? N'umwuka wera. N'ibizamini bakoreshaga ibizamini bitatu. Nibyo narabitsinze mbona nciyemo amahoro, maze nibuka za nzozi ngeze imbere yabo akimpagarika ku kizamini cya nyuma, ndapfukama mpereza Imana iki? Icyubahiro. Bituma abantu bavuga, abantu bari aho bose bakoma mu mashyi, bahereza Imana icyubahiro, baravuga ngo uriya mupapa Imana imugiriye neza, ni umunyamasengesho. Nawe Imana ikora ikintu gituma bavuga ngo uri iki? Uri umunyamasengesho. Imana igukorera ikintu gituma bavuga ngo uriya muntu asubirijwe ku karago kiki k'Imana. Imana igusubiriza ahantu, Imana igusubiriza ahantu usengera, Imana igusubirize mu rugo rwawe, Imana igusubiza aho wabonaga ko bitagize ute, bidashoboka. Imana izi gusubiza abantu bakagira ute, bakavuga, kandi bazayavuga, bazayavuga, bazayavuga babonye Imana ikugiriye neza. Imana ikugororera ibikwiriye ibyo wagize ute, wakoze. Nanjye Imana yari impaye ingororano y'umugisha. Imana yari ibonye ko nanjye ngwiriye ingororano, yari ibonye ko ngwiriye nanjye kugira akazi, nanjye simbe shomeri. Uzi iyo tugeze mu nzu y'Imana byakumva kumva baravuze ngo uyu munsi turi bwitange amafaranga 5 5, gahita ureba mu mufuko, wareba ukareba hejuru, gahita ukubita mu rugo, kareba akazi ukora, ukabona bitagira ute, bitashoboka. Nyamara Imana izakora ikintu cyatuma bigira ute, bishoboka. Imana nigukorera igitangaza. Imana nigukorera igitangaza mu bucuruzi ufite. Imana nigukorera igitangaza mu kazi ufite. Nubwo ari gakeya, nubwo ari gato, Imana izongera umushahara. Imana ikongera umushahara. Imana ikongera umushahara. Twebwe ntabwo tujya dusinya kotara muri leta kuko tutize amashuri yatuma tuhabwa akazi muri leta. Ariko hari igihe Imana iguha akazi ugacuruza botike ikagenda ikagwira ikagera no hejuru, imbeba nazo zikajya ziragusura zikavuga ngo Imana yakugiriye neza. N'abarozi bararaga ku muryango bakarara bari gucuna, ariko Imana ikabitesha iki agaciro. Imana igira ibintu itesha agaciro ku buzima bwawe. Imana igira ibintu itesha agaciro. Biriya bakuroza Imana ibitesha iki? Ya magambo bakuvuza Imana iyatesha iki? Rwa rwango bakwanga, za ntambara uhura nazo, ga magambo bavuga, Imana itesha iki? Imana igira ibintu itesha agaciro umunsi wa none. Ndashima Imana igishobora, ndashima Imana igitabara, ndashima Imana igikunyuza mu nzira, ndashima Imana kugaragaza neza. Hari igihe kigeraga nanjye najya ndatekereza, nareba mu mufuka, nareba ukuntu ndi kugenda, narabonaga bitashoboka. Mu bana 5 nabona kubahahira ngo bikunde, nabonaga bitashoboka. Mwa babyeyi mwe, byari shanu ni nyinshi. Umwana wa mbere ageze mu wa 6 agiye gukora icya leta, kumva tutari kwihuta. Haleluya, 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 haleluya. Nawe wawe aziga, nawe wawe aziga. Wabonaga nta bwenge, Imana imuhereza ubwenge. Wabonaga nta bwenge, Imana imuha ubwenge. Imana imuhereza ubwenge, Imana imuha ubwenge. Nawe wawe aziga kandi azayarangiza. Nari nzi ko nanjye wanjye yagera mu wa 6. None ndi gushima iki? Imana imuha ubwenge, nawe azagitsinde, azagitsinde. Mwana wawe azatsinde icya leta, mwana wawe atsinde icya leta. Bana b'abaturarwanda batsinde iki? Icya leta. Imana itanga umugisha mu gihugu cyose. Imana itanga umugisha mu gihugu cyose. Abana bari kwiga bazatsinda iki? Cya leta. Imana ihabwa icyubahiro. Nshimiye Imana rero. Reka nsoze kugira ngo nimukire abandi bavuga butumwa. Nshimiye Imana kubw'ibyo. Imana igira ikintu ikugororera ku buzima bwawe, kurikije imirimo myiza wagize ute, wakoze. Zatuma abantu bavuga bati ni ukuri hariho ingororano. Imana ikugororere, Imana ikugororere, Imana ikugororere. Kubwo kuririmba kwa Imana ikugororere, kubwo gusenga kwa Imana igorore. Imana izana ingororano, Imana izana ingororano y'amahoro, Imana izana ingororano y'umugisha, Imana izana ingororano y'ubutabazi. Bya bindi wabona ko bidashoboka, Imana igira ute, ibishobore. Abantu bavuge yuko Imana igira neza bugacya bukira. Ubwo bucuruzi abantu bazajya bavuga ngo nawe Imana yamugiriye neza, ngo twari tuzi yuko azapfa nta mafaranga afite, ngo none dore ngigahaye umugisha. Bazavuga, bavuge, bavuge ku buzima bwa Imana ikugiriye neza. Bavugaga Imana itagutabaye, none bagiye kuvuga Imana igize ute, igutabaye. Bavugaga babona ko aho uri n'ubuzima urimo n'ubutoya bwawe n'ubunini bwawe, ariko bagiye kuvuga Imana igutabaye. Imana ntigira ikintu ikora. Ndashima Imana ko nanjye aricyo yakoze. Ndashima Imana ko yampaye nanjye uruhushya rwo gutwara ikinyabiziga. Ndashima Imana ko icyo kintu yagikoze. Ihabwe iki? Imana ihabwe iki? Imana ihabwe iki? Nsoza nshimira Imana ko bwa pasiteri ni mugenzi wanjye dukorana uyu murimo mu itorero rya Zion Temple, twe dusengera mu Gisaga, asengera hano. Ndashimira Imana kubw'uyu mumama, ndajyaga muvugisha kuri YouTube Aline, nkamwohereza aka message, mudamu wanjye yaragukunze atakuzi, akavanga icyamba akakubonaho mugasengana. Buriya yabibona uyu munsi wa none yari kunezerwa kurutaho, ariko ubwo ngiye nakubonye nawe araba yagize ute? Yakubonye, kuko ndatwara ifoto yawe. Haleluya, haleluya. Nshimiye Imana natwe twese ko twateranye kubw'uyu munsi wa none. Imana ikumere umugisha. Reka dusenge mu izina rya Yesu. Bombeka amaso. Uwiteka Mwami Imana yacu, tugushimiye kubw'uyu munsi wa none. Hari ikintu ugiye gukora kizatuma abantu bavuga. Uwari urwaye n'umukiza uburwayi, abantu bazavuga. Uwari ukennye n'umuha ubukire, abantu bazavuga. Utari ufite ubutunzi cyangwa umurima cyangwa inzu, nubimuhereza, abantu bazavuga. Mana, nanjye hari icyo wakoze, abantu barangije baravuga ngo burya Imana igitanga. Ndagushimiye rero kubw'ibyo byose, ngo wohereze umugisha abateranye natwe twese, uduhane umugisha mu izina rya Yesu, amen. Batongeye.